Data turagushimye kandi turaguhimbaje muri iki gitondo, tugushimiye imbabazi zawe, ubuntu bwawe ndetse n'urukundo rwawe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mwami. Tugushimiye ko warinze buri wese, tugushimiye ubwoko bwawe, impande enye zose z'isi, ko wabashe kwerekana agakiza kawe gakomeye buri wese muri iki gitondo, akaba ari gushima izina ryawe rikomeye ry'icyubahiro. Turagusabye Mwami ubwo tuje imbere y'ubwiza bwawe nk'uko wasezeranyije yuko nitugushaka tuzakubona kandi ukavuga yuko nitukwambaza uzatwumva ukavuga ati ndi hano mwana wanjye. Mwami ndasabye kugira ngo iryo jambo urisohoze mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Ubwo tugiye kureba ijambo ryerekeranye no gusenga no gusana nawe duhe gusobanukirwa, ndetse umwuka aravuga ko twe tutazi uburyo dukwiriye gusenga, ariko akari utunira uburyo imirimo itavugwa, reka uduhe kumenya ndetse uduhe gusenga uburyo bukwiriye mu izina rya Yesu. Urakoze dakumishe gusaba kwacu, mbisabye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gusabana ku ijambo ry'Imana, reka tube muri Matayo igice cya 7 n'umurongo wa 7. Matayo 7 umurongo wa 7. Matayo igice cya 7 umurongo wa 7. Aravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none se uwo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza bimusabye? Nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose mube ariko mubagirira namwe, kuko aya ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Hano umwami ari kutubwira yuko tugomba gusaba kugira ngo duhabwe, kandi tugomba gushaka kugira ngo tubone, tugomba gukomanga kugira ngo dukingurirwe, kuko usabye wese ahabwa, ushatse abona, ukomanze ku rugi agakingurirwa. Ndetse aranagereranya avuga ati twebwe ko hari umuntu n'umwe muri twebwe umwana we yasaba ikintu cyiza, umwana yamusaba ikintu cyiza akamuha ikinyuranye n'icyo yamusabye? Oya. Akavuga ati mbese mwebwe ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, si uwo mu ijuru azabuzwa iki kubaha ibyiza igihe mwabimusabye? Hano umwami ari kutubwira neza yuko tugomba gusaba. Umuntu asaba icyo akeneye mu buzima bwe, icyo adafitiye ubushobozi agasabwa ubushobozi kugira ngo abashe gukora ibyo agomba gukora cyangwa ashaka kugeraho mu buzima bwe. Umuntu ashobora gusaba ayoboza icyerekezo agomba kujyamo. Umuntu ashobora gusaba n'uburyo, impamvu nyinshi zatuma umuntu asaba, ariko bigaragara ko uko wasaba kose ni ikintu uba ukeneye kunguka muri wowe, kongera mu byawe, ni ikintu uba ukeneye muri haba mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bw'umubiri. Gishobora kuba igifatika cyangwa ikidafatika, gishobora kuba serivisi, gishobora kuba ikintu cyo mu mwuka cyangwa se ikintu cy'umubiri. Niyo mpamvu Yesu Kristo yatubwiye yuko mu gihe bimeze bityo, tukaba turi mu bukene bw'ikintu runaka, tugomba kugisaba kugira ngo icyo kintu tubashe kugihabwa. Niyo mpamvu yatubwiye muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 7 ati musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Ni ukuvuga buri muntu wese hano ku isi arafite aho yaturutse, arafite n'intumbero n'icyerekezo agomba kujyamo. Uko byamera kose rero, aho uva, aho uri ndetse n'aho ushaka kugera, hari ibyo ukenera kugira ngo ubashe kugera ku ntego yawe n'umugambi wawe wiyemeze. Niyo mpamvu ibyo byose dushobora gukenera muri uru rugendo, rimwe na rimwe dushobora kuba tutabifite cyangwa se tutihagije ngo tugere ku cyo twashaka kugeraho. Yesu aravuga ati rero
hari ikintu mugomba kumenya, mugomba gusaba kugira ngo muhabwe, mugomba no gukomanga kugira ngo mukingurirwe, mugomba gushakisha kugira ngo mubashe kubona ibyo mukeneye byose. Niyo mpamvu rero natwe umunsi umwami atubwira yuko tugomba gusaba tugahabwa, gushaka tukabona, gukomanga tugakingurirwa. Ni ukuvuga rero hano tugomba gusaba, tugashaka, tugakora, tugakomanga kugira ngo tubashe gukingurirwa. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo musabe muhabwe, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko usabye ahabwa wese, usabye wese ahabwa, ushaka abona, n'ukomanga agakingurirwa. Bigaragaza yuko burya niba umuntu agusabye ukamwima buri bukoze ikosa. Usabye wese ahabwa, ushaka abona, n'ukomanga ku rugi agakingurirwa. Tugiye ku ijambo ry'Imana uyu munsi wa none rivuga gusaba. Nubwo turibanda cyane ku bijyanye no gusenga, kuko twebwe uburyo dusaba Imana bujyanye n'uburyo bwo gusenga, kuko ntiwasaba Imana udasenze. Uburyo bwacu bwo gusenga dusabana n'Imana nibwo buryo dutangamo ibyifuzo byacu n'ibitekerezo byacu n'ibyumviro byacu, kugira ngo tubashe kuba ibyo dukeneye byose bivuye ku Mana. Abizera, nongeye mukangurire abakristo, kirazira gusaba undi muntu, kubera yuko twebwe tubwirwa uko tugomba gusaba Imana. Abafilipi igice cyawo cya 4, Abafilipi igice cya 4, Abafilipi igice cya 4, igitabo cy'Abafilipi, Abafilipi igice cya 4. Turasoma ku murongo waho wa 4, havuga ngo mujye mwishimira mu Mwami Imana, mujye mwishima mu Mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, Umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Urabona umwami ari kutubwira yuko tugomba guhora dushimira Imana mu Mwami wacu iminsi yacu yose, tukishimira mu Mwami wacu, tukishimira mu Mana iminsi yacu yose. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, Umwami wacu ari bugufi. Ngo ibyo ukora si ibyo guhishwa, imirimo yawe y'ineza, ineza yawe imenywe n'abantu bose. Uvuga ngo iyo bavuze ineza, ntabwo ari igikorwa cyo kugira neza ukoze. Ineza ni akamero, ni imico yawe, igomba kumenywa n'abantu bose. Aho unyuze hose mu nzira, aho unyuze hose, haba ku kazi, ahantu aho ariho hose, ineza yawe imenywe n'abantu bose. Ineza ntabwo ari ukugira neza utanga, ineza ni imico yawe, akamero kawe imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi. None akatubwira ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ntukagire icyo wiganyira wowe ubwawe, ahubwo ibyo ushaka byose bimenywe n'Imana. Mu buhe buryo? Mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Reka mbabwire, igihe cyose ufite icyifuzo mu mutima wawe, igihe cyose ufite ubukene muri wowe, ukaburyamana ugaceceka, ubwo bukene, uwo mubabaro wawe ntabwo uzigira ukemuka n'umunsi n'umwe, keretse watwaye ibyo byifuzo byawe, ubwo bukene bwawe, iyo ntimba yawe, ibyo ukennye byose ukabisabira Imana ubyingingiye kandi ushima. Nuvuga ngo akababaro ko mu mutima katagaragaye ku maso ntabwo gatera ibyishimo, ariko ngo umubabaro wo ku mutima agaragaye ku maso utera ibyishimo. Bishatse kuvuga iki? Ikintu kiri imbere mu mutima wawe, iyo ugisohoka ukagishyira hanze, bibasha kuguha igisubizo kizima. Niyo mpamvu niba ubabaye, imibabaro yawe uyishyire hanze, uyigaragaze. Nuyigaragaza uzabona ibyishimo, uzayishyira hanze uterewe. Jya imbere y'Imana mu isengesho, ubwira Imana uti Mana, ngaho ndi imbere yawe Mwami Uwiteka nyingabo, reba uko ndi, ubu nuko mpagaze, undwanirire, uneshereze
abanzi banjye bose, kuko niwe mpunziyeho, niwe mpanze amaso, ni wowe Mana yanjye, niwe gakiza kanjye. Icyo gihe Imana izabona yuko ibyo wari ukeneye byose ubishyize imbere yayo ukayiganyira, noneho rero ikaza ikagenza ute, ikagusubiza. Niyo mpamvu tubwira ngo ibiri mu mitima yanyu byose mubisuke imbere y'Uwiteka, kuko yita kuri mwebwe. Niba Uwiteka yita kuri twebwe, tugomba gufata ibiri mu mitima yacu byose tukabisuka imbere y'Imana, kuko yita kuri twebwe. Niyo mpamvu Imana itubwira uti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko usaba ugera wese ahabwa, ushaka abona, n'ukomanze ku rugi agakingurirwa. Uyu munsi wa none akingurirwa mu izina rya Yesu. Kandi ufata urugendo rwo kujya imbere y'Imana ugasenga, ibyifuzo byawe byose Imana irabisubiza mu izina rya Yesu, kuko uyu ni Yesu Kristo utubwira ngo musabe muhabwe, mukomange ku rugi mukingurirwe, mushake mubone. Kandi ubwo dukora ibidukurikije ijambo ry'Imana, Imana iradusubiza mu izina rya Yesu. Saba, komanga, shaka, shakisha, urabona mu izina rya Yesu. Yohana igice cya 14 umurongo waho wa 10. Yohana 14:10. Musabe muhabwe, musabe muhabwe. Yohana 14:10. Yohana 14 umurongo wa 10. Aya ni amagambo y'umwami wacu Yesu Kristo. Haravuga ngo ntiwizeye yuko ndi muri Data, na Data akaba ari muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Nimunyizere mwemere ko ndi muri Data, na Data akaba muri njye. Ariko nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta, kuko njya kwa Data. Hano urabona umwami wacu Yesu Kristo ari kutubwira neza yuko tugomba kwizera ko ari muri Data, ndetse n'ibyo akora si ubikora, ko ni Data uri muri we ubikora. Amagambo atubwira nawe ayabwirwa na Data, akavuga ngo ibyo mvuga nibyo Data, ibyo ambwira nibyo mvuga, kandi ibyo nkora ibyo Data ambwiye. Noneho munyizere kuko Data ari muri njye, nanjye nkaba muri we, kandi nkaguma muri we. Hano ngo acavuga ngo ahubwo Data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Uwo Data niwe ukora imirimo yande ye, akayikora muri Yesu Kristo. Akavuga ati 11, nimunyizere mwemere ko ndi muri Data, na Data akaba muri njye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora. Bivuze ngo ubutumwa bwiza Kristo abwiriza ni ubutumwa buvugwa na Data, kandi ubwo butumwa bwiza ni Data ububwira Yesu. Noneho Yesu nawe akatubwira ibyo Data amubwiye. Noneho n'imirimo Yesu tubona akora, si uyikora ahubwo ni Data uyikora muri, kuko Data ari muri Yesu. Naho Yesu atubwira mu bacuranga ngo ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta, kuko njya kwa Data. Sobanukirwa hano gatoya. Aravuga yuko umuntu umwizera imirimo akora bazakora iyiruta. Kubera iki? Kuko Data uri muri Yesu ni nawe Data uri muri twebwe, kandi imirimo Data akora muri Yesu ni nayo mirimo Data akora muri twebwe, akoresha twebwe. Noneho akavuga ngo iyi mirimo nkora uwo muntu azakora iyiruta. Bivuze ngo iki? Uko iminsi igenda izaba bisimburana, imirimo igenda yiyongera, n'akazi kagenda kiyongera. Uko ugenda ukura niko imirimo igenda yiyongera. Bivuze ngo uko igihe gishira niko imirimo yiyongera. Bityo abantu b'igihe cya mbere bashobora kuba bari bafite information nkeya, igihe gitoya, kujya ahantu hatoya. Ariko igihe cya noneho ibintu biroroshye cyane. Ushobora kujya ahantu henshi mu gihe gitoya, ushobora gukora ahantu henshi mu gihe gitoya, bityo ukaba wakora ibintu byinshi kuruta iby'umuntu wo mu kinyejana cyashize. Bavuga ngo azakora imirimo iruta iyo nakoze. Si uko azakora igitangaza kiruta icyo yakoze, ahubwo azakora imirimo iruta iyo yakuvuga ngo ashobora kuzagera ku bantu benshi umuntu ku wundi mu gihe gitoya, kurenza mu gihe cya Yesu Kristo uko byemeze muri icyo gihe. Navuga ngo kandi icyo muzasaba, umurongo wa 13, kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera, kugira ngo Data yubahirizwe mu Mwana we.
nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora, kandi icyo muzasaba cyose ntabwo warobanuye, cyaba icy'umubiri wawe ukeneye, cyaba icy'umwuka, icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Hano umwami atubwira, araduha uburenganzira yuko icyo tuzasaba cyose, wasaba ubugingo, wasaba ubutunzi, wasaba urupfu, icyo uzasaba cyose, icyo wasaba cyose nzagikora. Icyo uzasaba cyose, icyo muzasaba caho akarongo, kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagenza gute? Nzagikora. Ni bavuga ngo mwibuke, ni Yesu wavuze ngo musabe muhabwe, kandi ni umwanya arahamya ngo icyo muzasaba cyose nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Kandi nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagenza gute? Nzagikora. Ni umwami Yesu atubwira neza yuko icyo tuzasaba cyose atarobanuye, atagenzuye, azakiduha mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu hano atubwira ku murongo wa Abafilipiya igice cya 4 umurongo wa 4 kugeza uwa 5 avuga yuko tugomba kujya dushima umwami wacu, kandi ibyo twibwira mu mitima yacu yose tukajya tubisaba tubyingingira, avuga ngo ineza yamenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganya, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima umwami wacu. Ndasenze kugira ngo umunsi wa none ibyifuzo byawe byose bishyimbiye Imana mu izina rya Yesu, kuko Imana niyo yita kuri twebwe, niyo ishobora gusubiza gusenga kwacu, kandi ubwo uyisaba iraguha mu izina rya Yesu. Ndasabye uyu munsi wa none ntuzongere kwihirana ibyifuzo mu mutima wawe, ibyo bikurusha, bikugora, ibyo bikuvuna byose, bibwire Yesu. Nta yindi dushuti dufite ishobora kumva gusenga kwacu, kandi niwe Yesu gusa ushobora kwita ku byo dusaba byose. Yohana igice cya 5, urwambere rwa Yohana 5:13, urwambere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 13 haratubwira ngo, urwambere rwa Yohana 5:13 havuga ngo, ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana, kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho, kandi iki cyo kidutera gutinyuka imbere yayo, nuko twumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Urabona avuga ngo dutera gutinyuka nuko atwumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka, kandi ubwo tuzi yuko yumva icyo dusabye cyose, tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye. Urabona atera gutinyuka nuko twizeye izina rye, nuko ari umwami wacu, nuko ari Imana yacu, bidutera gutinyuka, kandi aratwumva iyo tumusabye, kandi tuzi neza yuko, kandi tumenye neza yuko icyo dusabye cyose tuzi nuko duhawe ibyo tugenje gute? Dusabye. Ndasenze uyu munsi wa none ubwo Yesu atwumva iyo dusabye, kandi ikintu cyose tugisabye uko ashaka, tumenye nuko duhawe yuko icyo ngicyo dusabye tugihawe. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ntabwo ari umunsi hano tubwirwa gusaba, uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe, Imana itubwira ko tugomba gusaba kugira ngo duhabwe. Yeremiya igice cya 33 umurongo wa 2. Yeremiya igice cya 33, Yeremiya 3:3 havuga ngo, umurongo wa 1, ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya ubwa kabiri agikingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe riti, uku ni ko Uwiteka avuga, ariwe ugira icyo akora, ariwe ukirema akagikomeza. Uwiteka niryo zina rye, aravuga ngo, ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Uwiteka niwe ugira icyo akora, niwe ugira icyo arema akagikomeza ubwe.
uwiteka niryo zina rye, aravuga ati ninde waremye ijuru n'isi? Ni uwiteka nyiringabo. Ninde waremye ibyatsi? Ni uwiteka nyiringabo. Ninde waremye amazi n'ubutaka n'ibiriho byose? Ni uwiteka nyiringabo. Ninde waremye inyamaswa ziba mu mazi? Ni uwiteka nyiringabo. Ninde waremye iziba ku gasozi? Uwiteka nyiringabo. Ninde waremye iziguruka mu kirere? Uwiteka nyiringabo. Ninde waremye umuntu? Uwiteka nyiringabo. Ninde wahawe ibyo byose kororoka? Ni uwiteka nyiringabo. Ugira icyo akora, ari we ukirema akagikomeza, aravuga ati ntabaza, ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Urabona Imana avuga ngo noneho ugusenga kwawe guhinduyemo no gutabaza. Niba udashoboye gupfukama ngo usenge, ntushobore kwingingira, basi ntabaza, ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Imana yatubwiye ko twebwe tugomba gutabaza. Ugutabaza ni ugushyira akamu ku munwa wawe, ugataka uti ni mu ntabare ndarushye, mu ntabare ndaremerewe. Nibavuga ngo ntabaza, ndagutabara, senga isengesho ryo gutabaza Imana, uyitake uti ntabara, nta wundi murengezi mfite. Ntabara hagati mw'aba bantu, ntabara hagati mw'iyi sosiyete, ntabara hagati mw'aka kaga, unkize, kuko nta wundi murengezi mfite, ndasumbirijwe, ubugingo bwanjye buri mu kaga, ubuzima bwanjye buri mu makuba. Ntabaza, ndagutabara. Ugutabaza Uwiteka aragutabara mu izina rya Yesu. Kandi Imana niyo yonyine gusa, nta wundi muntu wagutabara. Imana niyo yagutabara mu makuba, kuko yaravuze ati nzajya ngutabara, nzajya ngutabara, nuntabaza nzagutabara, ngo ku munsi w'amakuba nunyambaza nzagutabara, nuntabaza nzagutabara, nunyambaza nzakwitaba uti ndi hano mwana wanjye. Niyo mpamvu ugomba gusenga ukambaza izina ry'Uwiteka, kuko bavuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibiruhije bikomeye utamenya. Kandi ubwo wambaza izina ry'Uwiteka, Imana irakumva kandi iragusubiza mu izina rya Yesu. Imitima yacu reka tuyerekeze ku Uwiteka, reka amaganya yacu, ibyifuzo byacu byose tubyerekeze ku Uwiteka. Kandi ijambo ryacu tubwira neza yuko tugomba kwambaza Uwiteka kugira ngo adusubize, kuko Uwiteka ni Imana yumva gusenga kwacu, kandi ni Imana yumva amasengesho yacu. Zaburi ya 62. Zaburi ya 62, umurongo wa mbere. Umutima wanjye uturiza Imana yonyine, niyo agakiza kanjye gaturukaho, niyo gitare cyanjye yonyine n'agakiza kanjye, n'igihome kirekire kinkingira, sinzanyeganyezwa cyane. Umurongo wa 5. Mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo ibyiringiro byanjye biturukaho, niyo gitare cyanjye yonyine n'agakiza kanjye, ni igihome kirekire kinkingira, sinzanyeganyezwa. Imana ni irimo agakiza kanjye n'icyubahiro cyanjye, igitare cy'imbaraga zanjye n'ubuhungiro bwanjye, biri muri nde? Biri mu Mana. Mw'abantu mwe, mujye muyiringira, ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo. Imana niyo buhungiro bwacu. Ibyo biri mu mitima yacu bisuka imbere y'Uwiteka, ibyo byifuzo bisuka imbere y'Uwiteka. Uzakora iki? Kuko Imana irimo icyubahiro cyawe, nirimo agakiza kawe, nirimo ubutunzi bwawe bwose, nirimo icyubahiro cyawe, nirimo ubuhungiro bwawe bwose. Niyo mpamvu saba uhabwe, komanga ukingurirwe, shaka ubone, shaka mu maso y'Uwiteka, shaka mu maso y'Imana. Wikiringira abantu, wikiringira agahato, wikiringira ubutunzi, kuko ibyo byose nta na kimwe byakumarira, nta n'agakiza byaguha. Niyo mpamvu ugomba gushaka mu maso y'Uwiteka. Kandi ubwo wambaza Uwiteka, Uwiteka arakumva kandi aragusubiza mu izina rya Yesu. Kubera yuko Imana yacu ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana ibonerwamo agakiza, kuko niryo sezerano yadusezeranije ko nituyambaza izatwumva, ikadutabara kandi ikadusubiza. Kandi ubwo idusubiza
turahabwa umugisha mu izina rya Yesu. Reka turebe Zaburi 112 umurongo waho wa 6 avuga ngo, umurongo wa 5, hahirwa ugira imbabazi akaguriza abandi, agakora imirimo ye uburyo butunganye. Kora imirimo uburyo butunganye, kuko atazanyeganyezwa iteka. Umukiranutsi azibukwa iteka ryose, ntazatinya inkuru mbi. Umutima we urakomeye, wiringiye Uwiteka. Gira ibyiringiro, wiringire Uwiteka. Umutima we urahamye, ntazatinya inkuru mbi. Ntazatinya kugeza aho azabonera ibyo ashakira abanzi be. Yaranyanyagije, yahaye abakene. Gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Ihembe rye rizashyirwa hejuru icyubahiro. Umunyabyaha azabireba ababare, ahekenye amenyo, ayage. Icyo umunyabyaha yifuza kizabura, ariko icyo umukiranutsi yifuza kizaboneka mu izina rya Yesu. Ndasabye kugira ngo uyu munsi wa none tangira usabe kugira ngo uhabwe. Senga. Tubonye yuko usabye ahabwa, ushaka abona, kandi ahabwa ibyo yasabye byose mu izina rya Yesu. Rero tugiye kujya imbere y'Imana dusenge muri iki gitondo. Ni ikihe cyifuzo ufite ugiye uri gusengera muri iyi minsi ya none? Saba kugira ngo uhabwe. Komanga ku rugi kugira ngo ukingurirwe, kandi Imana iraguha mu izina rya Yesu Kristo. Reka duhumbike amaso yacu dusenge. Saba Imana uti, Mana, uyu munsi wawe ni umunsi wo guhabwa nawe, kuko iri sezerano ryawe ni isezerano ryuzuye, ntabwo rihinduka. Ni isezerano rigomba kubaho mu buzima bwanjye, kandi ugusaba Imana yaguha mu izina rya Yesu. Saba uhabwe. Komanga, shakisha, shaka mu maso y'Imana, kandi ugusaba Imana uhabwa ibyo mu mitima yanyu byose. Mubiganyira Imana, mubyingingiye mushima Imana, irabaha mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, ndagushimira iki gitondo kubera iri sezerano Mwami uduhaye ryo gusaba kugira ngo duhabwe. Mu by'ukuri ntabwo tuzi uburyo dukwiye gusenga na gatoya, ariko wadusezereje yuko umwuka wera niwe uniha iminiho itavugwa, kuko ari we uzi uburyo bwo gusenga nyabwo. Reka rero Mwami, umwuka wera tunihire iminiho itavugwa. Gusa twe Mwami turatanga ibyifuzo byacu, ibitekerezo byacu, turagutakira, turakwambaje, turagutabaje kugira ngo usubize gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Senya ibyaducaga intege byose Mwami, kuraho ibyaduhumaga amaso ntitubone ko tugomba gusenga no gusaba no kwingingira mu izina rya Yesu Kristo. Turagusabye Mwami Imana, imitima yacu yigarurire, usibanganye ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu kose, twogesha amaraso ya Yesu Kristo. Utweze turera turabonera Mwami, udubuntu bwa n'imbaza neza akomeye mu izina rya Yesu Kristo. Senya imbaraga zose turwanya mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu miryango yacu mu izina rya Yesu. Reka uturengaye dukinye igihome kidukingira muri byose Mana ikiranuka, urimbura imbaraga z'umwanzi zose ziturwanya mu izina rya Yesu Kristo. Duhe kunezezwa n'agasakaye n'ibyiringiro byawe Mwami, n'ubuntu bwawe busesekaye, ubuntu bwawe bukiza, ubuntu bwawe buhora, ubuntu bwawe bukomeza, ubuntu bwawe bukiza, ari nabwo buzadukiza akaga kose n'amakuba yose ndetse n'ibyago byose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Data nyir'ingabo, Mana igira neza. Uyu munsi rero tuwushyize imbere yawe Mwami, dusengera abana bajya ku ishuri, dusengera ababyeyi bajya guhaha, dusengera abagabo bajya mu mirimo itandukanye, abirirwa mu ngo, abo bose Mwami babunubwa n'imbaza mu izina rya Yesu. Kandi ubwo bazajya bapfukama basenga Mwami, jya wibukira isezerano ryawe Mwami, ndetse Mwami Imana wibuke n'ijambo ryawe uduteka gusa kugira ngo duhabwe, dusenge kugira ngo tubone. Reka ubisoze mu buzima bwacu bwawe munsi mu izina rya Yesu. He kugira n'umugira icyo akena, ahubwo twese twunguka ubutunzi bwawe mu izina rya Yesu. Mbisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen.